Bigiyeho gatoya muri Asia mu Bushinwa niho tugiye kuba turi reka tubanze tureba amakuru ari kuvugwa hano mu Bushinwa ndetse tubona ibintu byahindutse bimwe bikomeye cyane mu Bushinwa bavanye ikintu cyitwa indege nyinshi cyane zirimo zirakora drills hafi na Taiwan nari nabibabwiye yuko Taiwan iri hafi cyane cyane na hano n'abashinwa barimo barakorera ama drills yabo ndetse na bagiye babikora bakora drills zabo muri kategori ku buryo ibintu byose barimo barakora barimo barabikora basa n'abari kwanduranya kuri Taiwan kuko mu bintu bimeze nka za mizayiro bagerageje gukoresha bari hano muri drills zabo. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Very Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera mukaba mwafashe n'inyakiramajwi zanyu ngo tubane muri aya makuru atari ivumbi. Muze kwihangana nimwumva ndi kuvuga nk'umuntu wasaraye munyihanganire ntabwo meze fresh kubera gukorora ariko ndimo ndanywa imiti tu kugira ngo mbashe kubagezaho amakuru. Ariko hari ikijya kinyobera buruko tugeze mu kwezi kwa kane ndi mu kazi nk'aka ngaka nkunda gusarara sinzi impamvu niba abo twabanye umwaka ushize ngira ngo murabyibuka neza mu kwezi kwa kane agana mu kwa gatanu nibwo navugaga amakuru nanone meze uku sinzi impamvu kimbya nkunda gusarara muri kino gihe hagati mu kwezi kwa kane neza nari navugaga amakuru nasara yababyibuka abo twatangiranye amakuru murabyibuka fresh rero n'ubu ngubu ndabona byagarutse ariko ndimo ndabirwanya kugira ngo mbashe mbakubita ama update. Tugiye kwihuta cyane tubashe twinjire mu makuru ariko mbere yuko tuyinjiramo reka mbanze ngukubita inomero wowe ushaka inzu yo gukodesha ukaba wifuza kuba uri hafi nka za Kabeza hariya cyangwa hafi n'ikibuga cy'indege wandika iyi nomero vuba noneho ubundi mbashe nsindagire nkujyane mu makuru. Andika 07 4 12 13 22. Umuvugishe cyangwa umwandikire kuri WhatsApp araza kudirectinga neza guhe n'amafoto y'iyo nzu ni nzi kodeshwa utagira ngo niri kugurishwa ugatangira kwita paguruzi kubonye inzu muri Kigali ni nzi kodeshwa ifite urupangu rwiza imodoka zirinjira hafite sekirite ni ukuvuga ngo ni Kabeza hafi n'ikibuga cy'indege. Aya twagiye kandi ntabwo tugiye gutinda tugiyeho gatoya muri Asia mu Bushinwa niho tugiye kuba turi reka tubanze tureba amakuru ari kuvugwa hano mu Bushinwa ndetse tubona ibintu byahindutse bimwe bikomeye cyane mu Bushinwa bavanye ikintu cyitwa indege nyinshi cyane zirimo zirakora drills hafi na Taiwan nari nabibabwiye yuko Taiwan iri hafi cyane cyane na hano n'abashinwa barimo barakorera ama drills yabo ndetse na bagiye babikora bakora drills zabo muri kategori ku buryo ibintu byose barimo barakora barimo barabikora basa n'abari kwanduranya kuri Taiwan kuko mu bintu bimeze nka za mizayiro bagerageje gukoresha bari hano muri drills zabo rwose banabikubitaga bikajya no mu kirere cya Taiwan ni ukubanduranyaho bimwe bikomeye cyane. Gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yongeye kuvayo yihanangiriza Ubushinwa cyane ikomeza ibabwira yuko ibyo bari gukina nabyo barimo barakina n'umuriro bati murimo murashima agasebe kandi ni gaturika kugahanagura biraza kukura kubananira rwose murakabije cyane gukomeza mwiyenza kuri kino gihugu cya Taiwan ntabwo tubizi neza niba ari theatre murimo cyangwa mukaba mufite gahunda mutazi. Abashinwa bo bakomeje gukora ikintu cyitwa drills barimo barakora drills zikomeye zo kureba baramutse bateye Taiwan ukuntu bashobora kurwanira ku mazi n'ukuntu bashobora kugota Taiwan ntihagire indege ishobora kuza kuba yagwa ku kibuga cya Taiwan cy'indege kuko ngo baba bamaze kuyigota yose
barangiza bakongera bakazana amato yabo y'intambara berekana uburyo bashobora kugota Taiwan imyirondoro imyitozo mbega imyitozo barimo yose ni imyitozo iri kube kwerekana neza neza sinye ziri kwerekana igihe baba bahisemo gutangira kugaba ibitero ku gihugu cya Taiwan bashaka kuyisubiza ukuntu bashobora kubigenza wabireba ntabwo yabura gushika ntabwo yabura kwemeza yuko aba bagabo bari bafite gahunda ndende yo kuba bashaka kugira ngo bagabe ibitero bikomeye cyane kuri Taiwan mu gihe Taiwan yakomeza kwigira igufwa umushinwa nawe aragira ati ntabwo nshobora kubaha gahenge habe na gatoya uko byaba bimeze kose nanjye ndaza gukomeza mbatesha umutwe mpaka kugeza ku munota wa nyuma bazamuye indege za Shandong aircraft 8 Shandong aircraft ni indege z'intambara ku ruhande rwazo habaga hariho amahelikopita nka 3 nayo yagenda gasa nazi karagiye ikirere cyose cyaho ngaho hejuru ya Taiwan wabonaga neza neza ari indege nyinshi ndetse barimo bakora buri kintu cyose babona bashobora gukenera mu gihe baba batangiye nko kurwana n'iki gihugu cya Taiwan Ubushinwa burimo buritegura intambara neza neza wagira ngo intambara niyo bashize imbere ntabwo bari gushira imbere ikintu cyo kumvikana ahubwo bo bakomeje kwerekana neza neza ko bo bari kwitegurira intambara nta bintu byinshi bitewe n'izi drills barimo biragaragara neza ko bamaze kwitegura ndetse buri kintu cyose gisabwa kugira ngo babe bashobora guhagarara bemye mu gihe baba barimo kwigarurira Taiwan ni ukuvuga ngo uko bimeze kose nta muntu n'umwe barimo batekereza kuba bavuga bati uyu yadukanga ku buryo yatubuza kuba twakwigarurira Taiwan ni ukuvuga ngo ibyo barimo byose hafi ya byose ni sinye zerekana ko biteguye isaha n'isaha 20 ku yandi guhita batangira guhangana na Taiwan mu gihe yaba ikomeje kwigira igufwa idashaka kumvikana n'abashinwa ayo ngayo namwe mu makuru akomeje kuva muri bino bice muri kino kirwa cya Taiwan ndetse no muri aya mazi ayizungurutse hose huzuye amato y'abashinwa niyo mpamvu abanyaburayi ndetse n'inshuti za Amerika bakomeje guhanga amaso umushinwa ikintu arimo ariko bamuhaye gasopo bamubwira ko agomba kugenda yitonze cyane kuko ashobora kugira gutya agashiduka akubisa ahantu hadakubitika kandi bikamuviramo kuba hatangiza intambara itari iri ngombwa hashize iminsi umushinwa akubita agatoki ku kandi avuga ati baryenge ntabwo nzabaha gahenge uko byagenda kose niba bumva bashaka ko twumvikana tuzumvikana ariko niba bumva bashaka ko duhangana nabwo tuzabikora abo ni abashinwa nibo bakomeza bakubita agatoki ku kandi bavuga ko barambiwe agasuzuguro ka Taiwan gukomeza bisengikiriza kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo noneho bizeza yuko izakomeza kubaba hafi mu gihe icyo ari cyo cyose bashobora kuba bashoje mbega Ubushinwa bubashojeho intambara ibi byose nta gihe Amerika bitabivuga ariko turahamye ijana ku ijana Taiwan iramutse batangiye kuyitimbagura hari igihe umunyamerika atashobora guhita ayifasha yonyine ni nayo mpamvu makuru yavuyeyo wahita avuga ati gye mu bazashobora gufasha Amerika baramuka bahanganye na Taiwan gye bankuremo sindimo ntabwo twebwe turimo tuzaguma ku ya Ukraine nituyirangiza ntabwo tuzongera gusubira mu ntambara za bira mupangu zimeze uko nguko ngayo nguko rero ngira ngo murabyumvise reka dusimbukire no mu yandi makuru gusa munyihanganire nuko nguko ndi kuvuga nasaraye rwa rusaku rwanjye ntabwo rushoboka andika 0 7 4 12 0 3 22 uhamagare uwo mama hanyuma araza kukurangira inzu
yo gukoze zo gukodesha hano muri Kabeza munsi y'ikibuga cy'indege hariho abantu baba bashaka inzu ariko abakomisiyoneri bakomeza kubananiza rero udaciye kuri komisiyoneri we hamagara iyo nomero noneho ubundi mudiringe diru zihite zirya fresh